Uyu munsi tugiye kureba ikindi gihe bita impitagihe. Impitagihe mu Cyongereza bayita simple past. Simple past tuyikoresha iyo tuvuga ibintu byabaye ariko bigahita bishira, byabaye mu gihe cyashize ariko bigahita birangira. Kenshi tuyikoresha iyo tubara inkuru, iyo tuvuga amateka dukoresha simple past. Verbs zo mu Cyongereza cyangwa se inshinga zo mu Cyongereza zirimo ibice bibiri. Hari izitwa regular verbs cyangwa se izidahinduka, hari n'izitwa regular verbs zihinduka. Uyu munsi rero tugiye kureba izitwa regular verbs. Regular verbs ziroroshye kuko zo zigira formule zigenderaho. Kugira ukore interuro cyangwa se kugira verb uyishyire muri simple past, wongeraho akajambo ed gusa kuri iyo nteruro, kuri iyo verb. Urugero, niba ugiye gukoresha ijambo look, ihinduka looked. Niba ari ask, ihinduka asked. Niba ari answer, ihinduka answered. Ninshaka kuvuga ngo namubajije uko yitwa, nzavuga ngo "I asked her her name." Twasuye nyogokuru. We visited our grandmother. Yasubije telefone yanjye. She answered my phone. Yatetse ibiryo biryoshye. She cooked delicious food. Urumva ko twongeraho ed, ed, ed. Ubutaha tuzareba izitwa irregular. Ese izindi zo bigenda bite ko izi ngizi twongeraho ed, ed?